rero muri make kintu nigiye hano no gukoresha imbuga nkoranyambaga nganira ngira amahanga yose uko mu Rwanda tubayeho uko ibintu bimeze yaba mu buzima buri rusange nk'abaturage mu buzima buri bwa entertainment mu buzima bwose muri rusange bakabasha kumenya ukuri kw'ibiri kubera mu Rwanda apana ibinyoma bigenda bivugwa ku mbuga nkoranyambaga bivugwa n'abantu bataba mu Rwanda nk'urubyiruko dushobora kuvuga ukuntu mu Rwanda tubayeho twunze ubumwe turi kwiteza imbere turi kwiga turi kuminuza turi gusoza kandi turi kwiyubaka nk'abanyarwanda iyi niyo ntambara yacu turi kurwana mu gihe cyacu yo ku mbuga nkoranyambaga ntabwo tukiri mu ntambara y'amasasu murakoze Ni mukurikira uko gacaca yagenze yagaragaje ko abantu bagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi batarenze miliyoni imwe n'igice muri miliyoni umunani n'igice n'ubundi zari zituye Rwanda bikubwira ngo uvanyemo miliyoni imwe yishwe na miliyoni imwe n'igice yishe izindi miliyoni eshesha tuzisigaye bari abantu bihungiye baragenda bayoboye icyo bakora n'icyo bareka siko byagenze innocent bystanders ndagira ngo nabatari bahari mwe kujya mufata abantu bose ngo mugorobarize ngo mubabumbire hamwe ngo buriya abahutu bose ngo bari barimo kwica ngo abahutu bose nabicanye wrong kuko nabantu benshi barokotse kubera ko hari ababahisha icyo muzakimenye mujye munatinyuka umuntu bivuge ariko kuko abantu benshi muri iki gihugu cyane cyane urubyiruko mwumva nabi bababwiye nabi babasobanuriye nabi gusa ikibazo dufite cy'ururimi rwacu rw'ikinyarwanda ururimi rwacu ruragorobariza nirukomatane nshobora kugenda nkavuga n'abagabo babiri bari banyishe oya n'abagabo bari banyishe sibyo abagabo bari banyishe ubyumvise bashobora kuba bari abagabo babiri gusa ukirukanka uta abagabo bari banyishe ukagira ngo abagabo bose bari bahagurutse bagiye kukwica kuri ururimi rwacu rurakomatanye ntabwo ari abagabo bose bari bakwishe ntabwo abahutu bose bishe abigishwa ba Yesu icyenda bari hungiye bagize ubwoba barahunga iyo proporsiyo niyo dufite no mu Rwanda buri umubare munini w'abantu bahunze umubare munini w'abantu batishe umubare munini wagendaga bikomanga batari ku bintu birimo kuba nibiki ariko wibuke yuko harimo na miliyoni imwe n'igice ariko muri proporsiyo muri pourcentage bimeze nka biri muri pourcentage dufitemo Yuda wagambanye barahari wa Yuda ariko pourcentage niyo ngiyo dufitemo n'abandi bagerageje barahanyanyaza ahisha abantu arahisha arahanyanyaza arahanyanyaza ageze aho ngaho nka Petero arananirwa kugira tumva rero mvira aha ngaha batakunyicira mu maso ntibyabaye ariko hari n'ababaye brave baravuga ngo kugeza ku munota wa nyuma niba ari ugupfatura apfana hari abagabo bahisha abagore babo baravuga tuya mpaka hari n'abahisha abantu ageza ku ndundu hari n'abapfanye nabo ba Yohana bahagaze munsi y'umusaraba ariko bari bake ariko nuhagarara munsi y'umusaraba uzumva iyo pourcentage uko ikora ba Yohana ni bake burya na ba Yuda ni bake ariko ikibazo cy'ikibi igitonyanga cy'uburozi kijya mu icupa rigahinduka uburozi igitonyanga cy'uburozi gifata icupa rya litiro yose igahinduka uburozi ari igitonyanga kimwe that's the power of evil izo ni imbaraga z'ikibi Yuda umwe yarahagije mu bigishwa 12 ba Yesu Yuda umwe yarahagije ngo agambanire Yesu hanyuma ajye ku musaraba natwe ba Yuda bacu okay reka mite nihuta cyane mpere kuri uwo mwana w'umukobwa mwumvishe uwo mwana w'umukobwa yitwa Peace niwe inkotanyi zahagurukije aje guhangana aje mu ruhando rw'abapambanyi rw'abarwanyi kuri social media aje guharanira inyungu z'abanyarwanda na cyane cyane urubyiruko nk'uko mwumvishe ubwo abyivugira yavuze ati ubwo yavuze ati kanze ngasubizemo gato mukumve reka nze ngasubizemo gato cyane amasegonda mukumve rero muri make kintu nigiye hano ni ugukoresha imbuga nkoranyambaga aravuze ati muri make ikintu yigiye aho ni ugukoresha imbuga nkoranyambaga ngira amahanga yose uko mu Rwanda tubayeho uko ibintu bimeze yaba mu aganiriza amahanga abwira isi yose uko mu Rwanda babayeho muri make nyine zima buri rusange akavuga ubuzima buri rusange bwo mu Rwanda
abaturage mu buzima buri bwa entertainment mu buzima bwose muri rusange bakabasha kumenya ukuri kubiri kubera mu Rwanda. Mbese agashyira hanze ukuri kwibera mu Rwanda. Apana ibinyoma bigenda bivugwa ku mbuga nkoranyambaga bivugwa n'abantu bataba mu Rwanda. Apana bya binyoma bivugwa n'abantu bataba mu Rwanda. Uyu mukobwa witwa PC ni umwe muri ba bana wa mugore wari ministri w'urubyiruko ahagurukije, ni umwe mu batojwe, ni n'umusirikare wa RDF nk'uko mwabibonye, ariko we nyine ni metre, afite metrize mu bijyanye na social media cyangwa se mu bijyanye na entertainment. Ubwo ikimuhagurukije rero aje kurwana, aje mu rugamba nk'urubyiruko dushobora kuvuga ukuntu mu Rwanda tubayeho twuzo. Aje kuvuga ati nk'urubyiruko njyewe mwebwe ba Pascal Eric Niyongabo nabandi nabandi wenda hari abagiye badutengwa ariko nta kibazo nabo bafite ibyo barimo, reka tubihorere. Ahubwo tukavuga duti we nk'urubyiruko ari kuvuga ati dushobora kuvuga uburyo igihugu cyacu twunze ubumwe, igihugu cyacu twateye imbere, igihugu cyacu twishyize muri make, reka wumve umwe turi kwiteza imbere, turi kwiga, turi kumenya. Aha, ndavuga ku ibintu bitatu gusa. Aravuga ati bo nk'urubyiruko bari kwiteza imbere, bunze ubumwe, bari kwiga, imirimo iraboneka, ibintu nitambara. Ikosha. Uyu mwana rero banyarwanda bundi mu kinyarwanda cyiza cyane, umunyarwanda yari yitonze araje abwira umuntu aravuga ati buryo umubyeyi ukwanga akura gisambu iri mu rubanza rwa munaniye. Agakana kagakobwa kagatamba mbuga kazi bagashese ngo kaze ngo kuburana ngo kaze kuvuga kubatagatifura, kaze kaze gatagatifura inkotanyi, kavuge kukuntu bari kwiga, nyamara usanga umuntu urangije segonderi. Reka tureke na segonderi, kuko segonderi yo ni ikintu kiri common atazi no kwa updatinga application software ya WhatsApp, yaba muri computer yaba muri telefone, ntabwo azi kwa updatinga telefone. Yewe nta nubwo ashobora kuri settinga telefone ibaye ifite ibibazo. Arangije segonderi bari kwiga ni ku mwana avuze umukobwa. Gusa njyewe nkoze iyi video ngira ngo mbwire uyu mwana niba yumvishe neza mu mumperi iyi video nashyizeho ya mumvishari ya Antoine Rutayisire, yavuze ati abahutu hishe miliyoni, abandi hapfa indi miliyoni y'abatutsi, reka bari ko twumva nk'uko yabivuze miliyoni n'igice y'abatutsi, hapfa hica miliyoni n'igice, mu bantu miliyoni umunani hasigaye miliyoni eshanu cyangwa se esheshatu nazo zarahunze. None kana kagakobwa ko bakuzanye mu bintu bikomeye, ikibazo cyanjye ni kimwe gusa, niba witeguye rwose kuza mu ruhando ukaza ugahura na Aristide mugakora ikiganiro mpaka, nta kibazo mfite. None niba abahutu harapfuye mirongo, harishe mirongo, hashishe 1 miliyoni y'abahutu, hagapfa 1 miliyoni y'abatutsi, miliyoni esheshatu zari zisigaye zigahunga, none kubera iki muhita mufata za miliyoni wenda mu bahunze, niba harimo abatutsi miliyoni ebyiri hakabamo n'abahutu miliyoni enye zahunze, kubera iki muhita mufata za miliyoni enye nazo mukazisiga genocide mukavuga ko bisha abantu? Ese ubundi abahutu bose bari mu Rwanda iyo baramuka bisha nk'uko mubikora, utekereza mwa hari umututsi ari kuzarukuka mu gihugu cy'u Rwanda? Iyo haramuka abahutu bose bafashe imihoro nk'uko mubivuga bose mu gihugu cy'u Rwanda n'uruhinja rugafata umuhoro, utekereza hari kurokoka mututsi ki mu gihugu cy'u Rwanda? Reka tuve no kuri ibyo. Arangije aravuga ngo Antoine Rutayisire nkikubazaho, ntabwo nakubajije byinshi ko ngiye kukubaza, we wahita ushaka wahita ujya kubwira abagutumye uti karananiye. Aravuze uti mu gihe cya genocide na ba Yohana bagombaga gupfana na Yesu babayeho, hari abantu bimanya abantu babo
baravuga bati byanga wakire dupfane umugore akima umugabo akimana umugore we umugabo akimana inshuti ze kugira nubwo bapfanye yewe ati hari n'abarokoye benshi nubwo bari bake abarokoye abandi bari bake ariko barabikoze none ndagira ngo nkubaze ibibazo bibiri ku iki kintu umuntu warokoye aba bantu umwe babiri batatu cyangwa se batanu nibura mu bantu miliyoni bakoze igikorwa cy'ubutwari nk'icyo cyo kurokora abatutsi bakabimana aya masaha mukaba nta mudari namba mwamuhaye mutekereza yishimye ese mutekereza nezerewe icya kabiri niba koko umuntu nk'uwo yarabikoze agakora igikorwa nk'icyo cy'urukundo cy'ubutabazi aya masaha mukaba mufata umuhutu wese mukamwita intera hamwe ndetse na wawundi wagize neza mutamushyizemo mutamukuyemo utekerezaho aratari kuvuga ati yo ntica nibura bigacaho byagaciye nagira ngo mbaze byari bikwiye ko umuntu wimanye abatutsi cyangwa se umututsi umwe akamwimana akaba yarakoze icyo gikorwa cy'ubutwari ahabwa igihembo cyangwa ntibikwiye none cya kabiri niba abahutu bose batarishe kubera iki bose bafata bakabahuza n'inyiti imwe yabicanye yabanywe b'amaraso cyangwa se yabamenye amaraso y'abanyarwanda numara gusubiza ibyo bibazo umwana w'umukobwa umenye ngo na Eric Niyonga bafite ibindi bibazo umenye ngo Pascal afite ibindi bibazo ntabwo twicaye ahangaha twarabuze ibyo kuvuga nshuti yanjye niba ari uruzungu turarushoboye niba ari data by now ntazo dufite ariko ejo twazibona nta kintu umuntu nta kintu uzaza kubwira urubyiruko batazi muriga muri mwiteje imbere koko muri MTN harimo mwene se bahinzi harimo bene se bahinzi bangaye muri bank ya muri beka cyangwa muri populaire bangahe ku kibuga cy'indege bangahe ku maradio ba TV presenter ba radio presenter bangahe ibyo ngibyo numara kubimenya ukamenya ko imanza bakoherejemo zabananiye uzicara wige sigara kuri Mugirene TV ndagukunda rata munyarwanda nshuti bavandimwe aba n'abana babazanye nyine babaje kubarangaza babaje kuvuga ibyo batazi bababazanye mu manza zabananiye muri make nyine namwe murabyumva ndabakunda rero Imana y'amahoro ikomeze kubana namwe kandi Uwiteka barinde bye bye ntibagirwe gukora sabone cyangwa se subscribe kuri Mugirene TV bye.